Ibihe byiza aho uri hose, komeza ugubwe neza cyane. GC cyangwa Gisenyi Komisiyoneri. Uyu munsi rero turi mu mujyi rwagati, mu mujyi wa Gisenyi, aho tuzanye iyi nyubako iri inyuma yacu, tuje kuyigurisha amafaranga turaza kubabwira. Inyubako ifite ibyumba bine, salon, salle à manger, ikaba ifite dressing room cyangwa icyumba cyo kwambariramo, ikaba ifite douche na toilette eshatu mu nzu. Iri mu kibanza cyiza gifite ubuso buri hejuru ya 350. Undi mwihariko iyi nyubako ifite, irameneye, kuko hejuru ifite agashapu keza kameneye kandi kagikomeye. Ushaka kugerekaho indi nyubako byakunda cyane ku mafaranga make turaza kubabwira cyangwa amafaranga meza. Stay tuned, tugire ibyo tubereka. Hano ushobora guparikamo imodoka ijipe, ndavuga imodoka ngari. Hirya naho hari indi gate ushobora guparikamo imodoka nayo imwe. Muri make uru rupangu rushobora kwakira imodoka ebyiri zose. Iyi nzu rero irakomeye, yubatswe mu buryo bugezweho kandi ifite colonne hagati, ndetse no hejuru harameneye. Ushaka kugerekaho etaje, turaza kubereka colonne zo hejuru bateganyije ku muntu wateganya kuza kugura iyi nyubako agakomerezaho. Iyi nzu kandi ifite bya byumba nk'uko nabibabwiye, ibyumba bine, salon, salle à manger. Ikindi cy'umwihariko iyi nzu ifite, ishobora kwinjiza amafaranga 500,000 ku kwezi bitewe n'ahantu iri. Iri ahantu heza cyane kandi ni inzu ikomeye, umuntu wayubatse yayubatse neza cyane. Muze tubereke muri salon ukuntu hameze ndetse no mu byumba niba okay. Murabona salon ukuntu yimeze, salon irisanzuye, manger hano irisanzuye, salon irisanzuye, nta ntebe itajyamo. Hano iyo uvuye muri salle à manger uhinguka mu gikoni, kandi igikoni kirimo ibikoresho bikomeye. Murabona ya mabuye amwe akomera ukuntu ameze. Utu ni utubati tw'igikoni, igikoni cyiza. Ngwino mu ba mbere witungire iyi nyubako ku mafaranga 120,000,000 gusa, zirimo ibiganiro bike. Muri make dushobora kugabanya cyangwa ntitugabanye bitewe n'uko waje waziye kugiye. Ukiboneye video, ngwino mu wa mbere. Ntabwo twasoza tutaberetse icyumba principal. Iyi nzu ifite ibyumba bine, ikagira urwambariro rumwe, douche na toilette n'eshatu mu nzu. Yes, murabona hano urwambariro ni uru, mu gihe dufite icyumba kinini, icyumba cy'ababyeyi, icyumba kigari kiri aho imbere. Urasohoka ugahinguka mu rwambariro, urwambariro rwisanzuye, kandi iki cyumba nacyo ni icyumba cyiza cyisanzuye, icyumba kitabamo nyiramubande, ni icyumba ubona ko giteguye neza cyane. Noneho akandi kantu hano, uva mu cyumba gikuru uhita uhinguka muri douche na toilette, kandi muri iyo douche na toilette harimo inzira cyangwa umuryango uhinguka hanze mu gihe ushaka kujya mu gikari. Reka tubibereke byose. Yes, murabona uyu muryango ni umuryango usohoka uva muri room principal, hahandi tuvuye kubereka. Ni uyu muryango ushobora guhita uhasohokera. Iyi nzu ifite imiryango ibiri, iyo mu gikari, hari uyu ndetse n'uriya tuvuye kubereka. Rero iki ni igikoni cyo hanze, igikoni gifite imbabura ushobora gutekeraho ibishyimbo cyangwa ibindi bintu. Murabona ahantu hari lavabo, ahantu ushobora nyine, murabyumva. Ubona mu gikari hose hasakaye. Yes, nababwiye ko igikari gifite imiryango ibiri, hariyongeraho uyu muryango wa gatatu urimo ubu igitanda cy'umukozi uramutse ufasha aha hantu. Iyi niyo nzu y'umukozi. Hanyuma rero tujyane mu kindi gice cyo hejuru, tubereke kuri rooftop yaho ukuntu hameze. Cyo hejuru, murabona ko aha hantu ni heza cyane. Murabona ko dufite. Turi mu mujyi rwagati. Uramutse ufashe aha hantu, clone zirimo n'ibyumba biragabye. Kuri y'amafaranga yacu 120,000,000, zirimo ibiganiro bikeya mu gihe waje mbere. Hano hantu rero, kugira ngo uhabone, waduhamagara kuri izo nimero mureba muri screen zacu, mukazana y'amafaranga twababwiye. Murabona ko amadushe uva ukomerejeho étage, kandi aha hantu harakomeye cyane. Niyo ushaka uhashyire muri laboratoire, ngwino uhagure, uzane laboratoire zishinzwe inyubako zipime hano hejuru, aka gashapu ko hejuru, urebe ukuntu kameneye kandi gakomeye cyane. Ibihe byiza, turabakunda cyane.